Mana, dore nangiye nkwiragiza uze kuba ahandi hose. Urabizi, muri iyi minsi hakomeje kuba ibintu by'ibisazi, urasimbuka ugasara, ugasitara ugasara. Mana, rero mbe hafi, sinzi ukuntu ibi bintu biri bungendekere. Mana, n'ubundi akazi karabuze, ariko sinzi ikintu cyose uri kumpangaho. Mana, umbe hafi, dore ibintu izuba rimeze nabi. Mana, dore sinjye wishimiye kwitwa umusazi muri iyi karitsiye. Mana, aha hantu ngiye kuhahaguruka, ariko Mana, ungendeho. Mana, kandi wasanga utari no kunyumva, ndi kuvugira ubusa. Mana, nicyo kintu kijya kitubabaza, dusenga ariko tutazi kuri kutwumva. Rero Mana, umbe hafi, undinde ibintu byose nkora. Mana, ndakwiragije, ubane nanjye. Ase ubundi Mana, nimba koko ubu twumva, kubera iki utama akazi? Ubu koko ngo meze mba ndi ahangaha muri karitsiye hose ari njye udafite akazi? Gasore afite akazi, Murenzi afite akazi. Mana, ngiye koko wabonye muri karitsiye udakeneye kubona akazi, Mana. Kera cyane niruka inyuma. Bimeze bite se? Indirimbo zasaza uracyazumva nka mbere? Ni indambi, twarashaje, izuba ryatumye dusaza. Izuba ryatuma mba umukara. Wabonye ibintu biri kuba muri iyi karitsiye, wana ko ni mu gihugu cyose. Izuba riba buri kintu cyose, ibishyimbo twateyeho ubu byarumye. Byarumye, dore. Ikibazo. Umva, numvishe ngo umuntu ari gusitara agahita asara. Niko. Ariko abantu bari guhita basara rwose. Oya, birakaze kabisa. Ese turakora ikira dusenga izahe? Njyewe kaka noneho kakajya agira gutya, akajya hahandi pfiriya kiriya navuze. Yareretswe, aravuga ati: "Iri zuba umuntu uzasitaraho gato." Mana, umbe hafi, ndakwiragiye, njye muntu wa mbere usenze, ndabizi muri karitsiye. Gasore nasenga, Murenzi nasenga, na bya bicucu byose biba muri karitsiye ndabizi ntibisenga. Ariko Mana, njye mfata umwanya wanjye mwicara nkagusenga, ariko si ujya unyumva. Mana, nizere ko uyu munsi unyumvishe iri zuba, kuko abantu bari gusitara bagasara, abantu bakagwa bakaba ibicucu. Mana, njye mba hafi rwose. Mana, ndakwiragije, amen. Mana, ninjye muntu usenga. Mana, kanigende, ariko Mana, umbe hafi, kwiragije. Ntabwo nabyemera. Ninjye muntu usenga, Mana. Niyo ritava barasara. Yampaye iki ni cya Sha, kintu. Barasara man, ibintu ndi kubona hano hanze biteye agahinda pe. Byo abantu barasara, noneho izuba ryo ni insazi kabisa. Ahubwo reka nigendere. Reka umuntu arive hakiri kare. Ntabwo tuzaba dusubira nta boss wanjye. Hey. La kaka. Nta kintu. Iri zuba man. Man, ariko ibutse ko ari umuhambiro undi mideli. Ntabwo nakicwa n'inzara. Kagende mumubwire nyishyure buri kintu, ngende nicare mu rugo. N'ubundi iri zuba. Arayifata. Yo. Bite se? Ni sawa, ni sawa. Ngaho nyishyura, ndumva ari sawa. Ese wowe? Amafaranga rega, ariko nta kibazo, mvuye amafaranga ndayafite, mvuye mwishyure. Nizere ko hariho n'inyungu. Ese ibyo bintu se twigeze tubivuga kandi ndi kubibuza? Ubwo nta kibazo, reka nzu yambe. Tebuka, tebuka, ngiye no guhaguruka hano mu Oya, ntuhaguruke, ntuhaguruke, icara ndaje. Sawa, uri kwicara mu nzu izuba rikagutwika ukenda gupfa, nanjye ngiye kuva aha ngaha. Mupira utamarira mu. Aha. Nahereye kera. Bityo nizere ko udasaze. Murenzi, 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 Murenzi. Bya bintu biri seri. Murenzi. Ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera, kare kare kare. Why are you running? Why are you running? I don't want peace. Se ko mu kanya twari turi kumwe uri muzima, nawe urasaze? Oya. Mpuye nawe, mpuye nawe yasaze. Windoze ntabwo ndi kumva. Wicanga, wicanga ari imbere. Wicanga arasaze? Arasaze. Ubwo se nimba asaze turabigenza gute? Ari hariya? Ari hariya. Ariko nta kintu ari gukora ku buryo kugenda nta Afite ibuye, afite ibuye. Afite ibuye, nanjye ndarifata, ariko ndarifata. Ubwo se sha rero genda uryame ataza no kugukubita, nawe njyewe ngiye hariya. Wigengesere, wigengesere. Akasha burase yantwara. Wigengesere atakwica. Nta kintu yantwara uriya, nta kintu yantwara. Zikari yasaze. Lakaka. Mama yangu, game over. Look at my face. Kwava birasaba Yehova.